Mumaze. Uriya ni ikirara. Uze kugahamagara kaze nkarebe, ninsanga ari akabisire nzakanga. Uje urakomeza, uje urakomeza. Nzakanga. Abanyamugi barakuraruye. Nzaba. Ay, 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 ay. Gusa uko ukoresha dusangiye urukundo, ntabwo nagucura, baby, I love you, mukwano. Meze? Sawa. Papa wariyo? Ntawe uriyo. None? Ni njyewe uriyo njyenyine. Ese amakuru? Ni meza. Wabanyanditse? Ntabwo ari cyane. Ntabwo ari cyane, sinozwe, ndabona barakwihengekanye. Ngiyi kimwe. Njyewe ntabwo nakwanga. Nuko se barangubonanaga nabo? Abahe? Ba Rukara rwa Bishimwe. Ukarasa arakureba. Ese none ubwo kandi ntubyiyemererwa, nakwemererwa? Ne. Ndenge. Uratubonana nose ko mbona usa nabi, uvuyeyo? Uyu mu kazi nawe, nanjye nabuze icyo nakora ku buryo nakwirirwa mu rugo nicaye. Mu kazi k'ibiki? Umuntu ari gushaka amafaranga, mwe mudoda biki? Wasanga ari ka kazi k'akayede nanga niwe babwiye ngo uri agasore k'akayede. Njye ndi umuyede, ariko nanone njyewe nkoraga mu biro, nkoraga muri minisitiri y'uburezi. Uburyo umuntu ukora muri minisitiri aba asa. Dore ukuntu nambaye, mu kanya ugiye kunyobeka, ngiye kuba nka perezida. Ndahoraga koko. Ni wowe gasore k'akayede bandangiye mwa wapi mwa? Baranyanze uterera iki? Baranyanze uterera iki? Ibyo bintu uzabyitse wihorere. Aya ntari. Nese se hajya papa wenda uri? Genda urebe ko hariyo musizeyo. Komera cyane. Ajya urasubiza twugucusha. Genda musuhuza. Uramuhobera. Reka reka. Ntabwo byemewe. Ntabwo byemewe guhobera papa. None se meze bite? Nari nzi ko wagiye. Ni mugize. Ntabwo ndagenda, hari akantu nyitegereje inaha. Tegereje iki? Ntegereje, hari umuntu ntegereje muno hirya, ndebe ko yaza tukambukana mu mujyi. Yategereje. Kobwa, ubundi kimeze Denda gake. Ubwo ndasa nugira. Giki urabona afite isabune. Mbese ngo papa wariyo? Nase ntabwo ni ibyo byisho byawe byahuye. Kobwa rero babwitsige kirateretwa nuko rwa Bishinga, ubonaga wifashe. Wese wifashe, reba ukuntu uri gusa kuko ibinyacyaro. Nje nza nawe. Eh? Njye nawe. Nase urabona dusa. Kureba. Kamebe wowe. Ese ibyeragadi wambaye zo ndushaho, hari iki? Njye nkaba nambaye utu nduza. Ndawa mu karitasi. Nawe usigaye urambara mwa ku buryo sha. Buryo nahura nawe umeze utyo. Ku buryo wanyanga bene aka kageni ugakunda Rukara rwa Bishimwe. Namukunda ko ari we nahisemo. Wishe umuzungu. Eh? Yishe umuzungu wa hehe? Mbese bavugaga ngo iki, ntabwo mvuga mu bitabo. Bitabo ndavuga ngo Rukara rwa Bishimwe yaramurangije. Reka reka. Yewe. Eh, Ndakaze. Ndumva ushaka Nta kunserereza. makuru ufite aho ko Umugabo. warigwariye. Eh, ni wowe muzima. Ubundi shewe ndago hajya ikintu cyaturutse. Ubwo si runo runtu Ubundi sinzongera no rwavuye. kugukunda we. Wese nagukunda, nkukunda he? Cyane ubu nakundana Nasi nakundana Ntabwo n'icakarafu, ndebera ukuntu kiba nta kiri nubwo gusa. nasara. Tugenda gaceza. Inzu zawe za kino. Nta mu karitasi tugenda. Ntacyo twavugana bro. Nanjye ntacyo twavugana, tuzaba. Urakijya. Uvuye mu rugo urambura? Nayo mvuye gusura inshuti yanjye hariya. None se andi makuru? Ni meza. Ayawe? Nkora meze neza kabisa, neza. Nese ko wambesha, warambeshe ngo uri umupasiteri, urambesha ngo uri umuti, ngo ufite amafaranga, none ejo guhuriye Mana yanjye, sinzi ibyawe nawe. Ibyo ninde wabikubwiye ko nakubeshye? Nese ugize amagambo ntabwo ajya agenda. Ndose ubu kuri ni njyewe ugufite. Abandi mwanya bareka buriya. Nawe nshaka no Ahubwo si. kumusezera maze. Hari agasore nakurangira k'akayede. Eh, eh, Kazi gukora cyane pe. Uranyanga. K'akayede kazi gukora. Uranyanga ku buryo wangereranya n'akayede, aya. Uretse kukurangira, ntabwo ariwe ndi kwita akayede, ni agasore ndi kukurangira. Agasore k'akayede. Gakoraga hariya hepfo. Ni uko se uriya mfite mu mazi. Uriya ni ikirara. Uze kugahamagara kaze nkarebe, ninsanga ari akabisire nzakanga. Uje urakomeza, uje urakomeza. Nzakanga. Abanyamugi barakuraruye. Nzaba. Ay, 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 ay. Ni abashaka kutuvanga. Ndabona uri indyarya. Oya, nta buryarya mwana. Birimo Oya, birakugaragara. nta buryarya, njyewe ndi umusirikari. Reka. Nkaba n'umupasiteri, byose ndabifatanya mbese. Ah. Nose abasirikari ntabwo basenga? Nese kuki wambeshe wowe uri umusirikare? Ndi umusirikari kabisa. Manze nitegereze uno musirikare, ah. Wambonye? Uyu ni indyarya pe. Oya pe. Nta buryarya bukugaragaraho. Nose ubundi mbabarira umbwire wenda umuntu wakubwiye ko njye nakubeshye wenda. Njyewe njya mbyumva aha ngaha, abantu batubona nakambwira msi kiriya gihungu ko kugikundira iki, kari ikijyajya gikundira iki, wagikunze iki? Barabikubwira mwani, barakubeshya. Reka reka. Ndaza kubitekereza, ariko wihangane. Oya mwani, ntabyo kubitekerezaho, njyewe ntago nkubeshya mani, nkubwiza ukuri kandi ndi sérieux. Nose urankunda? Cyane, nta n'uwakunda uti. Nkundira iki? Sha, byose wujuje nashakaga ku mukobwa nshaka gukundana nawe. Reka reka. Urabyujuje. Aya mwe uri indyarya nzaba. Ni ukuri, nta buryarya. Mbe nkusezeraho, kamanze njye mu rugo mbitekerezeho neza. Aba ntari bubitekerezeho neza.